niba ukunda inkuru z'ubwenge, inkuru ziryoshye, niba ari inkuru hano ugize kumvuka gushimisha cyangwa n'ahandi ugakunda inkuru z'ibitabo, ndagutumiye tuzagirana ibihe byiza. Mwibutsa ko iki nkuru zirusha amafilime uzumva yikorana n'ibindi, harimo amasomo menshi kweri. Iyi nkuru uzayiha amanota nusoza ushobora gusanga ari iya mbere. Iyi nkuru y'impanga, Nyampinga na Nyirampinga ni twin sisters nyine. Iki ni igice cya mbere. Inkuru yacu tuyihereye Nyagatare, ni hafi yo mu mujyi nisi. Yari famiye ituyemo abantu 5, harimo papa, harimo mama n'abakobwa 2. Barasaga nk'intobo ariko ari beza we, bamurika mbega baburiye, bafite taye nziza cyane. Bari bafite na musaza wabo ari we bucura muri iyo famiye. Mbega uko bimeze, uwo mumama mu nda ye yagize amahirwe kubyara abana 3. Impanga nkuru Nyirampinga n'indi mpanga Nyampinga. Nyirampinga Isha na Nyampinga Shadia. Ariko rero ubuzima bw'umuryango yewe bari abakene, bo baryaga ibyo babonye, ntago baryaga ibyo bashatse, ndetse nabwo hari ubwo bashimaga Imana kuba bibonetse. Impamvu nta yindi, hari igihe baryaga rimwe ku munsi cy'ingenzi, bugacya bwitwa ejo. Uwo munsi mu gitondo ise w'izo mpanga yabyutse kare ajya gushakisha. Nyina we yakarangaga amandazi, agakaranga imbadase cyangwa ibiraha, bitewe n'ibyo yatetse. Rero bitewe na sezonye, abo bana b'abakobwa b'impanga beza cyane barangije segonderi ntibijenaga, nibo babijyanaga nyine. Ari nubwo basanganaga indobo z'umweru zijya kuba nini zibonerana, ukabona rwose arayiteruye mu ntoki, yateruye nk'ebyiri cyangwa indi yashyize ku mutwe bitewe n'urugendo agiye gukora. Umwe agacaha undi agacaha, indobo zisa, nyuma bakaza bakamena hasi amafaranga yavuyemo kugira ngo nyina amenye ngo yakuyemo inyungu ingana ite, bashobora guhahisha ngahe nayo kuranguza. Abo bakobwa b'impanga rero b'Inyagatare ukuntu bari beza, bafite n'igihagararo, bo ntago bigeze bagira isoni, reka ntibijenaga kweri. Umuntu wese uhuranaga nabo yarahindukiraga akabitegereza, mbega abakobwa beza ariko batijena, bagatwara ayo mandazi akajya gufasha nyina gucuruzwa utuntu duciriritse. Bo mu mutima bumvaga ntacyo bibatwaye, kazi ni kazi. Iyo wigize umuntu ngo uzi guhitamo akazi ushobora no kuburara. Saa 5 za mu gitondo Nyirampinga Isha ni nawe mpanga nkuru yari yamaze ibiraha byo byashize vuba. Nyampinga we Shadia yari yajyanye amandazi buyatinze gushira, yaracuruje izuba ramukubita, ariko yagomba gukora uko ashoboye kugira ngo business ya mama ibyashara by'umunsi nyine batararana ibicuruzwa. Nyirampinga Isha mwana wa, uyu munsi ugarutse imbere y'umuvandimwe wawe Nyampinga. Byavuzwe n'uwo mumama wari urimo kwanika imyenda. Shadia se ko ajyanye amandazi, ibiraha barabyitabira cyane, ariko buraragaruka yayamasi. Ego mwana wa, ijya mu gikoni, harimo inshyushyu, iracyashyushye, usuke mu gikombe umwe. Mama, ndashaka ikivuguto, ndumva nta cyayi nshaka, ariko mba numva nta na peti mfite. Mama, rega ubuzima bw'aha mu rugo yibuntera ikibazo, mba numva umutima undya cyane. Iyo ndebye akazi ka papa ko kahagaze, nkaba ndeba uburyo ashakisha ntabona amafaranga. Ubu se njye na Nyampinga ntituba turi muri kaminuza, natwe tugiye kurangiza kaminuza. Ubu se twabigenza dute nyine ko nta n'amafaranga yo kuzatuma twiga bahari? Ubwo nyine yacu yaganukiye kuri segonderi gusa. Aisha mwana wa, ubwo nibwo buzima Allah yatwemereye, nibyo twajyariwe. Uzatubera tw'ababyeyi banyu kubageza ku nzozi zanyu byaratunaniye. Segonderi hagije, namwe muzashyireho akanyu. Shadia uriya yari afite inzozi zo kuzaba nk'umudogiteri ukomeye, ariko yicururiza ibiraha mu makaritsiye, yicururiza isambusa. Nawe wajya kumwira ngo uzatwara indege, ariko dore Aisha aho garukiye, uriho gucuruza gusa amandazi muri karitsiye mu ndobo. Bana ba, muzambabarire pe, igihe ubushobozi bwanjye naho bwagarukiye, ariko mujye mwibuka gushima Allah, kuko hari n'abandi no guteka rimwe birabananira. Twebwe dufite rega gahenge, ubwo se urumva ntacyo turusha abandi, dufite byinshi byo gushima. Mama, ibyo ndabizi, ariko jewe mba nzi ko Allah igena ritanga mu gihe cyaryo. Wabona hari impamvu, wabona imbere ari heza. Bakiganira rero, mama niyo mpanga nkuru Nyampinga Shadia nibwo yarimo kumara ayo mandazi, yateruye izo ndobo 2 agaruka mu rugo. Nyuma y'akanya nawe yageze mu rugo. Nyampinga wanjye uragarutse? Yego mama, indobo zose ndazimase. Ese Aishari? Nyirampinga ari hano mu kanya, ubwo ari mu cyumba arimo araruhuka. Nawe wanywa icyayi? Hari n'ikivuguto. Ndanywa mama, ndanywa. Nyampinga yarinjiye asanga Nyirampinga aryamye ku gitanda. Dada, bite? Urananiwe? Uturwarira rimwe se warwaye? Oya, si ibyo byo kurwara, nta by'akarindari. Mfite ibibazo byinshi muvandi, mfite ibibazo. Banza wicare ku gitanda, hari ikintu ushaka ngiye kukubwira. Ni igiki? Ngiye ndashaka kujya i Kigali. I Kigali gukora iki? Ko tutaragerayo na rimwe, uzajyayo gukora iki? Ushaka uzajya guhurirayo n'ibibazo? Oya Shadia, ubuzima ni ubuzima, ngewe n'akazi ko mu rugo nzagakora. Nkomeje kuba hano ngiye byazaba ibibazo. Ese ubu ubuzima tubayeho hano mu rugo atari twe dukwiye kwikora muri ibi bibazo tukazamura ababyeyi? Ngiye ngomba kujya i Kigali. None se reka nkubaze, urakeka ko iyo myanzuro ari myiza kuri wowe? Muvandi, ntugende, nta mwene wacu
tuziranye ntawigeze adusura hano tuzi nubwo twumva ngo babayo ngo banagafashe. Ubwo se uzagenda ujya kwanduza mu ikomangaye? Shadi, ibyo ndabyumva, sinzi aho nzajya naho nzagenda ngana. Numva ngo habaye amazu menshi, ariko numva ko habaye n'imikorere myinshi. Sinzi icyo nzarya naho nzaryama, ariko muvandi ngomba kujyayo. Nindamuka mbonye akazi nzajya mboherereza. Icy'ingenzi hari unsize inyuma, wowe uzaguma hano ukomeze kwita kuri mama na baba na musaza wacu Shafi. Uzakoresha uko ushoboye ubiteho. Njye namaze kuvugana na mama, twabyemeranjeho mu gitondo. Urumva Shadi? Ndabyumva ye, ariko bizangora kubaho uri kure yanjye, ntago nabimenyereye. Aye, ndakwinginze ntuzibagirwe umuryango wawe, kandi uzakoresha uko ushoboye uzaze kutureba, ujye udusuhuze. Abo babiri rero barahoberanye ndetse yari amarira. Byagenze bite? Ejo harageze ndetse no munsi yo gufata urugendo. Nyina na Nyampinga baramuherekeje, bamugejeje muri gare. Urugendo rwe rwaratangiye. Mu ma saa 5 nabo bagarutse mu rugo. Nyuma y'akanya iyi mpanga yindi rero yagumye mu rugo, yirambika ku gitanda, atangira kwibaza se ubuzima bw'umuvandimwe wanjye buzaba bumeze bute i Kigali? Buzaba ari ubw'umunezero cyangwa buzaba ari ubw'agahinda? Ndetse Nyampinga yaribazaga ngo ko yamenyere gufatanya n'umuvandimwe we, ubuzima aratangira kubwitwaramo gute? Arakina ha babiri nyine. Nyampinga bari bamuhamagaye, yasohotse mu cyumba ajya kwitaba, yumva icyo nyina amuhamagariye. Abe mama, yo gutangira guteka ya mandazi, urayajyana se cyangwa kuko umuvandimwe wawe yagiye urumva utameze neza? Tuyihorere. Oya mama, ndayajyana nk'ibisanzwe, ariko ndumva nijye nyine mugenzi wanjye yansisi. Mukobwa wanjye ihangane, umuvandimwe azagaruka, azageza kutureba. Icy'ingenzi reka tumwifurize ko durazamunyezi Mungu ahagiye bizaba amahoro, bizabe Salmine. Ya gatoroshi yanjye nayimuhaye azabashe kujya tuvugisha, nawe ashobora kugira urukumbuzi yahamagara kwa Sko, ubwo nyine tukabasha kumuvugisha. Reka tugaruke kuri Nyirampinga Aisha. Yari muri bisi giterera imisozi nyine kiva Nyagatare kigana Kigali. Yari muri bisi ariko mu mutima ibibazo byari byinshi. Ndagerayo se ndatangirira he, ndarara hese? Twibuke kari n'umukobwa. Urugendo rwarakuruye, bayikanga ageze 19 nibwo yavuye mu bitotsi. Byari ngombwa akabazo uwo mama. Umumama wari wicaye iruhande rwe aramusubiza. Saa 10 nibwo bari bageze rero mu muki. Atangiye kubona feruje ziremera nyine. Ni nabwo yaratangiye kubona Kigali. Yavuye muri gare ahetse igikapu mu mugongo, nicyo cyari kirimo imyenda yo guhindura. Yaguze akajina kabiswi, nibwo yagiye agana kuri sitasiyo inyuma ya gare Remera. Rero yarambutse asubira ku maduka, yicaye ku kintu cy'ikibaraza. Umusore runaka niwe wahagaragaye rero. Sister gira hirya gato nanjye se nimuyihengeka hano nicareho gato. Uwo musore yavuze atyo. Nyirampinga Aisha adasubije yegeye hirya ngo bicarane. Nyirampinga akomeje kunywera ako kaji n'akabiswi, arimo gutera imibare nava arerekeza he. Ndetse yarahamaze n'umwanya wabonaga n'umugoroba waje utangiye kwinjira. Ndetse hari kugaragara ko ari umwijima kuko hari n'ibitonyanga, hari n'imvura yari ihise. Nyuma y'akanya gato imvura irongera iragwa, ahubwo irimo irabonaga buri wese ari gushaka ahantu yihengeka nyine kugira ngo yugame iyo mvura, utari nko mu modoka. Uwo musore kuri icyo kibenshi bari biceho baragiye bahagarara imbere y'iduka neza kugira ngo bugame. Aisha Nyirampinga abonye nawe amahuwezi akomeje kumukubita, yahagurutse vuba vuba, yacaga hagati mu bantu. Byari iduka ricuruza imyenda. Abaturage bari benshi bari kugama, abanyamujyi batinya imvura kuruta uko batinya n'imodoka nyine. Ushobora kumuvugiriza ihoni ntiyambuke, ariko imvura yaguka abona bose barirutse. Aisha Nyirampinga mu gihe ashakisha gukora ibyo apenetra kinjira mu bantu, nawe yikinga iyo mvura n'ibikapu bye mu mugongo rero byanyagiwe. Harimo ikindi gikobwa niba gikora muri iryo duka, niba ari nko muri salo iyo hirya, nacyo cyari cyugamyemo. Kubw'ibyago Nyirampinga Aisha yaramukandagiye. Wagikobwa we, mwagiye mureba, ntabwo uri kubona se cyangwa nta maso ufite? Mwoze iki se muvandi? Nyagasani mana yanjye, urambajije ngo ukoze iki? Ibyo bikweto byawe niwe kanije no mu byondo, bikweto byawe byomye cyaro urabona utankandagiye. Ngamba barira muvandi, mbabara n'ibyago. Ni ukuri n'impanuka sinari nakubonye. Ikintu kivuga nk'ikivuye mu cyaro uyu munsi. Izi nkweto nambaye iyi Jordan yanjye uzi ukuntu igura? Wowe nkubwiye ngo nyishyire wabishobora? None se muvandi ko ibintu bigejeje kure sinakubwiye ko ari ibyago? Sinagusabye imbabazi? Barakubeshye, wa mukobwa agari nk'umunyamahane. Genda yarangije kuvuga iryo jambo gugende yamusunikiye mu mvura, yamusunika bwa kabiri agwa mu muferege. Umuferege warimo amazi amanura amazi y'imvura agwa mu yicaye n'igikapu cye. Amazi yarayoza agaramye ingarama. Bamwe bari bugamye aho harabatangiye kuvuga uwo mukobwa ngo n'umwana mubi ngahemukiye mugenzi we aramusunitse, ariko abanyamujyi bazi batinya imvura, bose batinye kujya kumwegura muri uwo muferege kugira ngo imvura ngo itabakoraho. Yewe Aisha Nyirampinga aho ngaho muri uwo muferege arimo guhangana atoraguramo agatelefoni ke yakarabye, mbega hari yamanukanaga n'ibyondo ruhurura yaturukaga ruguru. Amahirwe yo guyaba menshi ari kumutembana. Kigali yarayinjiyemo nabi, mbega muri ibyo yamaze kubona agafone ke n'urugi rwagiye rw'agatelefone. Hari umuntu yabonye amuhereza akaboko amukuramo aho ngaho muri uwo muferege, ntiwari muremure mbega.
Nyirampinga yishe rero yiyeguye umutwe, atunguwe no kubona ari wa musore wamubwiye ngo yigire hirya kuri cya kibenshi yari yicayeho igihe yaryaga biswi na kakajwisi ko mu gapipiri. Yamuhaye ukuboko undi aramuzamuramo amwegeza ku ruhande nyine kugira ngo ave muri iryo sayo. Muvandi wihangane, hari abakobwa rwose bigize ubwo se gukandagira inkweto ze n'ibintu agukoreye buriya ni kimwe kuko aragusunitse ariko giye birambabaje. Undi rero yarebye muri ya telefone kugira ngo ahamagare nyina amubwire ko yageze i Kigali. Wa musore amwitegereje abona undi arimo ararira. Wa musore rero nibwo yahise avumbura ko uyu mukobwa ikimurije ari telefone ye atari bubashe guhamagara. Yagiyemo amazi kahise gapfa. Urugi se rurihe rwajyanye n'amazi. Mama ni yari yayimpaye nyine ngo ningera i Kigali nzamuhamagare. Ubu ntikiri telefone nyine cyabaye ikibiriti ntiwavugiraho. Birambabaje, isura uriya mukobwa njijije iki. Hari abantu bateye batya ariko uragaragara nkaho uri mushya muri Kigali n'ukuntu uri kuvuga ukuntu. None se uturutse muri iyi ntara uje kwandese n'urutse Nyagatare uri gushaka ubuzima wenda n'akazi ko mu rugo ugiye nagakora n'akandi nabona. None se ugiye kwande ninde uri bukwakire? Nimero Yesu yizi mu mutwe, nta hantu ngewe nzi ngiye. Imana yonyine niyo iri bunyiyoborere. Imana niyo kwihorera. Yari yamvuranye igwa ari nyinshi mu kanya gato yahise ihita, abantu bona batangiye gusubira mu muhanda yewe. Ngiye gushaka ko ngenda. Nyirampinga rero yegereye amazi kugira ngo arebe ko yabona umufuniko ariko ntiyawubonye. Ndetse uwo musore mu gihe yamwitegerezaga nawe telefone ye yatangiye guhamagara. Big bro wahageze? Nanjye nabanje kugama mu modoka. Mushiki yamubwiye izina rya bisi yicayemo. Umusore yaragiye ndetse yasanzemo mushiki we. Grand frère hashize igihe tutabonana. Yego mushiki wanjye nkunda, nari ngukumbuye. Mu rugo baragutegereje cyane. Tugende mu modoka na paritse ari inyuma kuko nari ndi kwimvura akayaga. Ubwo iby'amasomo ndabikoza tugeze mu modoka. Uwo mukobwa na musaza we Janti baragiye bagana ku modoka. Bageze kuri modoka rero bagomba kuyicana nyine kugira ngo urugendo rujye wabo rutangire. Uwo musore rero ari we Janti gikata imodoka yabonye wa mukobwa iyi myenda ye yose ikiri ibyondo yinagitotana. Nyirampinga rero mu gihe arizingazinze nimba yatangiye kumukubita nibwo wa musore Janti uje gufata mushiki we kuri gare yagiye aparika imodoka iruhande rwe. Niki ndaje gato. Nikita niwe mushiki w'uyu mutipe ngo ni Janti yaragiye gufata muri gare. Janti yavuye mu modoka yegera Nyirampinga aho yarari. Sister ngwino muri iyi modoka wari winjiramo. Ese ni wowe? Yego ni njyewe, ndashaka kugufasha. Numfate nabi ndashaka kugufasha. Imodoka yanjye niri yatwa wazi wacu tukagucumbikira nta kibazo. Oya musore sinaza modoka yawe giye ntago nkuzi. Ni inshuro ya mbere ngiye nkuye nawe. Nabwirwa n'ikiri niba uri umuntu mwiza cyangwa utari umuntu mwiza. Ngiye ntago ndi umuntu mubi. Ikindi mu modoka ntago uri wenyine. Harimo mushiki wanjye naje gufata hara kuri gare. Muri kumwe ngenda ndashaka kugufasha. Nagufasha. Nibyo Nikita rero niki wa wundi mushiki wari uvuye ku ishuri nyine abonye umusaza arimo gutinda yafunguye imodoka. Yaragize amatsiko nyine, yaratangajwe no kubona umusaza ari kumwe n'umukobwa runaka barimo kuganira basa nk'abavugana. Yagiye abasanga, uyu mukobwa se we ninde ko mbona afite umwanda se, ko mbona yuzuye ibyondo? Ntago afite umwanda, yaguye mu byondo biramwanduza. None se uyu mukobwa muraziranye? Yego ni umucuti wanjye. Nyirampinga yumvisha uwo musore arimo kuvuga atyo byaramutunguye kuko azi ko nta bucuti bafitanye. Se n'umucuti wawe ko yiyanduje yambaye gutya se yaguye mu mazi? Niyo mpamvu njye ntinye imvura. Bro aparitse nabi ariko tugende batakwandikira. Tugende nicyo ninje kukubwira. Janti yakomeje kwitegereza Nyirampinga kuko yabonaga ko atarabyemera ko bari bujyane, kandi we disi umutima wo gufasha wamujemo. Ndetse Nikita yakomeje kubwira umusaza we ngo bagende yaparitse nabi. Nyirampinga nawe abona ko atari bari wenyine yemera kujya muri iyo modoka. Binjiye mu modoka, urugendo rwo kujya iwabo wabo bana rero bigaragara ko abo mu bakire banitwara rwaratangiye. Tugaruke mu cyaro i Nyagatare. Nyampinga yasezeye nyina amubwira ko ari ahantu agiye, amubwira ko atari butinde kugaruka. Yavuye mu rugo aragenda. Nyuma y'akanya yagaragaye ageze ku nzu ndetse hari umuntu yaragiye kurebayo. Nyami karibu. Urakoze Leila wanije phone yawe nkahamagara sister. Abaza Nyirampinga niba yageze i Kigali. Sinzi niba yageze amahoro, ntaraduhamagara, ntaranabwira papa. Yari guhamagara papa kuri telefone. Yewe cyakoze ufite amahirwe Nyami, nari naguze bando imirongo yose, yewe navuze byanze gushira. Hari iminota itari myinshi wowe yimaremo nta kibazo, n'ubundi bagiye kuyatwara. None se Nyirampinga yagiye i Kigali? Yego Leila yagiye gushaka akazi ariko giye mfite impungenge. Busi yabagiye agera kwande. Aisha yafashe phone atangira guhamagara umuvandimwe we Shadiye. Icyo atamenye nuko telefone y'umuvandimwe we yaguye mu mazi. Ese phone ya Nyampinga kidacamo, uruko nyahamagaye irambwira ngo nicamo. Umuvandimwe wanjye se we n'ikihe kibazo? Wenda yagicaginze yashizemo umuriro. Yayicaginga gute se? Nta nahantu ho kujya yarasi. Reka turekane na Nyirampinga na Nikita mu cyaro. Tugaruke kwa Nyampinga rero. Yaricaye muri ya modoka ndetse ibitotsi byari byamutwaye. Yaje kwikanga imodoka iri kwinjira mu gipango mu kizu cya kijyambere, inzu igeretse, inzu y'inzahabu kweri. Bari bahageze
agifite cya gikapu cye cyaguye mu muferegi n'imyenda ye igitose. Turahageze muvandi, karibu wisanzure, murakoze. Nyampinga Shade rero yagaragaye ava muri iyo modoka ndetse n'ababyeyi bari baturutse muri icyo gipangu, muri icyo kizu nyine, baje kwakira umukobwa wabo wari uturutse ku masomo bamukumbuye. Umusaza we nyine niwe wari wajyanye imodoka kumufata. Ababyeyi bamuri mu rugo bamutegereje. Ndetse yaragarutse arangije ibizame by'uwa gatandatu segonderi bya leta, ubwo yaraje gutegereza ibisubizo. Mama rero uwo muri iyo famiye yatunguwe no kubona umushyitsi ari we Nyampinga Shade. Uyu se ninde? Icyo kibazo cyari kibajijwe rero. Nyampinga yarazi ko Gentil atazi izina rye, atari bubashe gusubiza, ndetse n'uburyo ngo baganiriye ntibigeze bibwirana. Yahise yipresenta rero arivuga. Muraho mama, muraho papa, njye nitwa Nyampinga Shade, mu rugo ni Nyagatare. Naje hano gusaba akazi akariko kose njye nagakora. Sinzi aho ndi bugasabe mwakama, sinzi aho kujya. Ubuzima bwo mu rugo barakennye cyane babyeyi banjye, nari nyine akazi nkaba nafasha ababyeyi banjye. Ayo magambo kandi Nyampinga Shade yayavuze atangiye no kurira. Ibyo byatumye nawe musore wamuzanye Gentil wo mu bakire atangira kugirira impuhwe Nyampinga. Umama yatangiye kwitegereza Nyampinga, amureba kwe ku nkweto kugeza ku mutwe, ku musatsi n'agakanta gateyemo n'imyenda ye, abona ko gakeneye akazi, abona ko ari n'umuntu uvuye mu cyaro. Ye ibyo mbwiye ndabyizeye, ahubwo uri n'umunyamahirwe. Umukozi twari dufite ejo yarasezeye, avuga ko ngagiye iwabo, ariko amakuru namenye nuko yagiye gushaka umugabo. Niba umenyere ko wakora akazi ko mu nzu, ko mu rugo, akazi urakabonye. Ese niki sha karibu rata urisanga. Yahise yindukirira umukobwa we. Ubu nyine uyu munyacyaro Nyampinga Shade ufite impanga asigaye mu cyaro, Nyirampinga Yisha we yarabonye akazi. Imana yari imuyoboye imugezeyo ngo pa. Mama rero n'umusore wabo Gentil n'umukobwa wabo Nikita na se binjiyemo imbere, ngira ngo bari bazi ko na Nyampinga nyine ari bwinjirane nabo, ariko Nyampinga ahita ahamagara Gentil. Gentil, imyenda yanjye kiri gutonyanga iyi ntanduye, sinakihita ninjira mu nzu, wenda nahanduza. Yarabonye n'amakaro nyine abona ko ari inzu z'ibirahuri, ahita yongeza nk'uko umuceri ushyize mu isafuriya nyine usanga wuzuye. Ubwenge bw'umurengera. Wampa amazi nkakaraba ibirenge byibuza nkinjira no kuyemo inkweto. Mu gihe rero Nyampinga Shade yari hanze yitegerezaga iyo nzu, yari inzu ya etaje igeretse ariko nini. We cyambere yarashimiye Imana kuba abonye akazi. Se mu mutima nubwo yize segonderi akirangiza, yaravuga ngo aka kazi nzagakora neza, nzagakora n'umutima wose. Ntihaciyemo umwanya Gentil yagarutse hanze, agaruka yazengurutse, yacometse umupira w'amazi aho kurura wuzana amushyira ku ruhande, ndetse yareze nyine indobo mu ntoki atangira kumusukira. Ndetse Nyirampinga Shade icya gikapu yari yagishyize ku ruhande, yatangiye gukaraba ibirenge, ubona yoza no munsi y'inkweto yaje yambaye. Ese ngo yitwa Nyampinga? Yego, Nyampinga Shade. Igikapu cyawe se ko muna cyatose nacyo cyaguye muri amazi, kirimo iki? Harimo imyenda yanjye yo guhindura. Urahindura gute se kandi mu gikapu cyose cyuzuye amazi cyajwense? None se ahubwo wanyereka ahantu mwanika imyenda nkayanika? Harimo wenda isa nk'itagize amazi. Ndamaze gukaraba ibirenge rero no koza munsi y'inkweto no gukaraba ibintu biganza no mu maso, aho hasi hose akarabe abona gahuzuye ibyondo mbeka. Kuri iryo baraza no muri ayo majaride nyine bakase iruhande inyuma y'inzu niho hari imigozi yo banikaho imyenda. Nibwo Nyampinga Shade yakwifunguye igikapu cye atangira kwanika imyenda ye. Mu gihe Gentil rero yari aho ngaho iruhande rwa Nyampinga Shade kuri porutaye humvishe ihoni ry'imodoka, ndetse kubw'amahirwe bafite n'umusekirite yari yakanze telekomande kare na parikingi nini. Imodoka nyine nibwo yinjiye, hagaragaye hasohotse umukobwa wambaye imyenda ihenze, imyenda myiza kandi igezweho. Bakobwa rero ukabona barikunda kandi barasobanutse kweri nk'abanyamugi. Asohoka mu modoka ukumva harahumuye. Akiva muri iyo modoka amaze guparika yahise abaza umuzamu, Gentil arimo ra? Imodoka ye ko ndayibonye, ariko iruhande rw'inzu hari abanika imyenda hirya hafi y'aho ibigega by'amazi bimanukira. Uwo mukobwa amaze kumusubiza gutyo rero n'inkweto ze zikocoka ndende ngo ni nturushingeho, yagiye agana aho Gentil na Nyampinga baherereye. Ndetse Gentil yari arimo gufasha uyu mukobwa waje kwisabira akazi kwanika imyenda. Uwo mukobwa nibwo yabageze iruhande rero umusirimukazi. Gentil, uri kumwe nande aho ngaho? Gentil yahindukiye, bigaragara ko uyu mukobwa abiziranyeho cyane, bahise barebana mu maso, ubona amaso arakururanye. Umenya ari n'umukunzi we, ariko turabimenya byose. Ese Grace, muri iki gicuku hano mu rugo urahashaka iki? Ubwo se kuza kubona n'umukunzi wanjye nugo kompangira amasaha aha si Kigali? Iyo mwanda se, iyo myanda urimo ni ibiki? N'uwo mwanda urimo uranikiye imyenda Gentil? Icyo ni iki ufashe mu ntoki? Umva ariko Grace, mbabarira uhindura imvugo. Uyu ntago ari umwanda turi kumwe, niyo mfashe mu ntoki si imyanda, ni imyenda y'uyu mukobwa ndimo ndamufasha kwanika. Uyu ni umuntu nkawe, ni umukobwa wacu umukozi. Ngo umuki? Umukobwa wanyu umukozi se umufasha kwanika? Mugahagara nose undi muravugana ibiki uri ndamufasha kwanika imyenda? Gentil giye ntuzanzanaho black. Ibyo urimo nabibonye urimo urashaka kunca inyuma. Ese Grace,
ubwo ngubwo ni gute untekerereza ibintu ukarinda ubigeza kuri urwo rwego? Ibyo se nibyo ufashe mu ntoki, ibyo byenda byamvagara, si imyenda y'undi muntu nkawe. Ariko nje kumufasha hano bwa mbere ageze hano, ndimo namwereka aho banika. Kubona namufasha kwanika se urumva ari amakosa? Ngo ni amaki? Ni amakosa nyine, ni amakosa cyane. Ahubwo ibyibuze yabara n'umuhungu, noneho babiri aha nta n'itara rihagera cyane, munanirwa kunyubahisha ukazaza gufasha umuboyi wanyu kwanika imyenda ye. Wumvaga ninza nashobora guhita imfuha kugusangana n'iki gikobwa hano? Baza ari wowe unsanze inyuma y'urugo ndi kumwe n'umuboyi wacu w'umuhungu ndimo kumwanikira amakabutura, wowe wantekereza heki? Mwagiye mureka. Ariko Gentil, uyu mukobwa uramukunda, we nabibonye. Iyo utamufiteho gahunda bari kumutungira urutoki aho banika imigozi, niwe ari kuza kumufasha kwanika, wari no guhita uhavuka agenda. Ariko uracyari kumwe nawe Gentil, wiminjarika, mfite ubwenge bukora neza. Umukobwa Nyampinga Shadia rero wiviriye mu cyaro yari yumiwe, ariko yari abonye ko ari we nyirabayazana uteje impagarara hagati y'aba bakunzi. Ndetse yarazi ko nta ruhare rubi yabigizemo, yari yasabye Gentil ngo amwerekaho imigozi iri. Ubwo rero yarabonye ko urukundo rw'abandi ashobora kuba rwangije, yagombaga gusobanurira uyu mukobwa ngo ni Grace w'umusirimukazi utikoraho humura, wambara imyenda y'amabara kweri. Ibuke ko yarangije 6e segonderi arasobanutse, ahita avuga sorry Grace, kuki mugenzi wawe umutekerereje nabi? Njye umukunzi wawe ntabwo mufiteho gahunda mbi, ni njye wamusabye ngo anyerekaho imigozi irereye, ni amakosa yanjye, urambabarira ni njye wakosheje. Urambura n'ukuri, sinifuza ko naba intangiriro yo kwangiza urukundo rwanyu. Njye naje kwisabira akazi, nta kindi kibyihishe inyuma. Wigeze umuntu usobanutse zo gusobanura utuntu twinshi se? Ntabwo ari ishuni ikorenge, ndi umunyamujyi sindi nkayo wanjijwe nakubonye. Reka rero nkubwire gasopo, gendera kuri umukunzi wanjye Gentil, nyumva neza nimba ushaka ko bigera kure. Icyo ugomba kumenya ukishyiramo, waje gukora akazi nta kindi cyakuzanye. Niba akazi gakunaniye ugashaka kunyibira umukunzi wanjye, njye ntago bajya banyeba gutyo. Nzakwereka ko nyine Bonnie yahiye, umwana wo mu mujyi City Girl winyigireho wa danje. Reka mpite nguha n'amategeko yo muri uru rugo niba utaranahamenyera. Nyagasani atangiye gutanga amategeko y'iwabo washiriwe. Abana bo mu mujyi ntibaba boroshye. Sinshaka kuzaza hano ngasanga bakenyeye igitenge cyonyine, sinshaka kuzasanga wambaye ipantaro cyangwa ikabutura cyangwa utuntu tw'udutopu n'utublouse. Sinshaka kuza kubona ikanzu ikwegereye cyangwa ngufi. Jya wambara ibyenda bikurekuye nk'ibyo mu cyaro, jya wambara ibintu bikuruta, utazaza kwitambika sheri wanjye. Nyampinga Shadia ntacyo yashubije, yaracecetse. Ayo mategeko se atangwa n'umuntu utabana muri uru rugo, umuntu atuye ahandi, ariko arimo atanga amategeko kuri mugenzi we. Hari ibibazo. Grace amaze kuvuga atyo nta nubwo yashatse kuvuga nabo, yahise aca aragenda. Gentil yagiye amukurikiye ashaka kumuvugisha. Ese Grace, uriya magambo n'amategeko ya mugenzi wawe, imyenda ye urayizi? None se umuguriye yo kwambara? Ese ubundi ntabwo unyizera habe na gake? Mwizeramo ibiki? Nuriya mukozi mwazanye nabonye ukuntu ateye n'ukuntu ameze n'ukuntu yirebesha, simwizeye nawe na gake. Wowe igire ngo urance inyuma, uranzi Gentil, uranzi umugutipe ushaka guca inyuma sheri we. Nushaka wirebe nanjye undore, niba ari n'ubuhehesi bwawe ujyane kure kuri uriya mukobwa. Sinshaka, ntabwo nafitanye yo kuba ndi kumwe nawe uyu munsi, ndeka. Bamaze kunyangiza mu mutwe. Umunsi wanjye usa nawe wicaho wagira ngo nibyo nanyuzemo byose, urabeho kwanza. Grace yese yinjira mu modoka ye, arayatsa, bamufungura portail. Gentil yakomeje guhagarara aho ngaho. Nyampinga Shadia rero yagomba kwinjira mu nzu, ndetse nanone imvura yongeye ikubye. Aha inyuma hafi y'aho banika rero hari umuryango wo kwinjira mu nzu. Nibwo yakutanye na Nikita ahita amubaza, ese Nyami, imyenda yawe kutarayikuramo itose nta mwenda wo guhindura mfite? Wari kumbwira nabura imyenda ngo wambare. Mama arambwiye ngo nkwereke icyumba uzajya uraramo. Nkurikira ngo imyenda yo guhindura niyo ngiyo urayanika. Nikita rero mushiki wa Gentil yari umukobwa utuje ufite ubumuntu mbega. Nyampinga Shadia rero bamweretse icyumba guhera kuri uyu munsi azageraramo muri iyi nzu, ndetse toilette iri aho ngaho, kandi urebye n'igihagararo barareshya n'amatayi mbega. Ni bamisi ariko baba bafite amatayi, ndetse na douche na toilette birimo aho ngaho muri icyo cyumba. Nyampinga Shadia yakoze douche, agomba no guhindura kugira ngo ajye kurya. Akazi kazatangira ejo. Nyampinga atangiye gutekereza ubuzima, ibyo azahurira naho by'aho ngaho, atangira no gutekereza iwabo. Nyina, impanga ye, Nyampinga Yisha wasigaye mu cyaro, umusaza we Shafi, ariko cyane cyane yatekereje ku mpanga ye nyine Nyampinga Yisha. Yahashize umwanya yararyamye. Reka tugaruke kuri Nyampinga Yisha. Nyuma yuko nimero y'umuvandimwe y'impanga ye idaciyemo, yahisemo kugaruka iwabo. Impanga ni impanga imwe yagiye kuri indi iriheba nyine. None iyo bamaze igihe badatandukana bahorana. Nyuma yo kurya ubugari n'agasosi, yasezeye nyina kugira ngo nawe ajye kuryama. Umunsi wakurikiyeho mu gitondo, Nyampinga Yisha yarabyutse aribrosa. Nyina amandazi yagombaga kuba yarayateguye, yagombaga kuyapakira mu ndobo akajya kuyazengurutsa aho yagemura nyine hose naho bayacururiza. Atarabanza kujya gucuruza, yabanzije kujya guca kwa mucuti we kugira ngo amubaze niba nimero y'impanga ye yaba yarayiciyemo. Namuhamagaye inshuro nyinshi pe, ariko kugeza n'ubu ntiracamo.
ariko ntugire impungenge wabona yatangiye ubuzima bwiza yatubonye n'akazi yewe bibe bityo. Leila ni ukuri njye mfite impungenge ariko hari diro rero hari ikintu nshaka kukubwira. Ayi ejo mama yarambwiye ngo hari umumama w'i Kigali wamuhamagaye ngo akeneye umukozi. Mama yari kumbwira ngo njye najyayo ariko njye sinakora akazi ko mu rugo, sheri wanjye ntiyabyemera. Ko umuvandimwe yagiyeyo nawe wabivugagaho wakigira ugakoresha aya mahirwe ukigirayo. Nyirampinga bamubwiye gutyo rero yabitekerejeho cyane. Aisha nta gahunda yari afite yo kugendera kure famiye ye, wenda ngo ajye gukora kure nk'uko umuvandimwe Nyampinga yagiye. Leta ya Aisha yari yarijeje Shadia kazasigara yita kuri nyina na se, ariko kuba nta makuru y'umuvandimwe afite yumvaga akeneye guhura n'umuvandimwe w'impanga ye. Yaravugaga ngo wakoresha amahirwe y'aka kazi kabonetse i Kigali nkajya uzayashakisha umuvandimwe wanjye wenda ko nazamugwaho nkamenya uko abayeho. Leila ayo mahirwe nemeye kuyafata, uranyobora menye uko nzagenda nzajya gukora y'akazi. Ibyo ntibigutere impungenge, mama bamwohereje n'itike y'umukozi uzajya gukora akazi. Nanjye nari nyibyimemera ntarabyemera, ayo mafaranga ninjye yabitse ndayaguha. Hari n'igipapuro, nugera i Nyabugogo uzafata akamoto abamotari ngo babahazi, ndetse n'iyo nzu na nimero ziri kuri iki gipapuro. Leila yinjiye mu nzu yagarukanye ayo mafaranga yari ibihumbi nka 18 n'igipapuro cy'izo aderesi, byose yabihereje Nyirampinga Aisha. Nyirampinga yabanje kujya gucuruza amandazi ya nyina. Impanga ye rero nayo yari yabyutse yatangiye akazi, yahereye ku masuku inguni zose z'inzu, ari mu gikoni ari mu masuku. Hageze Janti, Nyampinga Shadia abonye Janti yari ikanze yahise yibuka ya magambo ya Grace wa mukobwa nyine w'umwiyemezi. Yabonye akagomba kugendera kuri uyu musore atazamuteza ibibazo bitoroshye. Bite se Nyampinga yabonye ko kwikiriza umuntu ntabirenze, amaze kumwikiriza ngo ni sawa yikomereza akazi ke. Nibwo Janti yagiye kuri teremusi yiteretse ku meza muri icyo gikoni, igikoni cya kijyambere, asuka icyayi arangije acaho. Buri wese mbega yari acecetse ntacyo amakuru ari guha mugenzi we. Nibyo Nyirampinga Aisha rero nawe amaze gucuruza y'amandazi yagarutse mu rugo. Mama hari ikintu ushaka ko tuvuganaho. Mbwira ye. Mama nabonye ko ari ngombwa ko ngomba kujya i Kigali, hari amahirwe y'umumama ngo w'umukire ukeneye umukozi. Ngiye kugenda nkoresha ayo mahirwe nkora ako kazi, ariko ndimo no gushakisha umuvandimwe, nshakisha Nyampinga. Imana Allah azampuze nawe. Mwana wa niba nawe ushaka kujya gukora ako kazi reka mwifuriza amahirwe masa. Ako kazi nanjye nagakozeho nkiri umukobwa. Iyo ugiye uri umukobwa w'umunyabwenge ukora icyakujyanye, iyo ushatse gusamara ni akazi kawe barakota. Wikanga wikoreye isi kandi isi ntisakaye. Uzaba umwana mwiza mu rugo uzajya gukoraho, ntuzaba umunyamagambo. Amagambo atuma abantu bakwanga ntibakwiyumvemo bakabona nta n'umumaro bagukeneyemo. Ururimi ni rushyi iyo ukora akazi nkako. Wirinda abasore ibyo bazagushukisha byose, baba bo muri karitsiye baba bo mu nzu zisangamo n'abari mu mamodoka. Ntuzashukike, urabyumva mwana wa? Yego mama ndabyumvishe ndabikwijeje, nta buginga nta bucucugure bwose nzakora. Ese mama njye nta na telefone mfite, ariko ubwo urumva atari ikizame. Mwana wa ni ikizame, telefone nene yahaye umuvandimwe wawe Nyampinga. Ningerayo za telefone yari yose nzahamagara nimero za papa. Mu gihe Nyirampinga rero yavuganaga na nyina, reka tugaruke ku mpanga yindi. Nyampinga yari yarangije akazi ke kose ari mu cyumba. Wa mama nyina wa Janti nyine na Banikita yaramuhamagaye. Vuba rero Nyampinga Shadia yagiye kwitaba. Karame mabusha, ntukanyite mabusha, unyite mama Janti cyangwa mama Nikita. Ugiye kujya ku isoko mujye guhaha nahamenye Nikita araguherekeza, urajyana n'imodoka. Janti arabatwara nawe yaravuze ngo aragiye, ugende uhamenye ejo n'ejo bundi uzajya wijyana. Yego mabusha nako mama Janti ndabyumvishe. Muri ako kanya kandi Janti nawe yavuga mu cyumba cye afashe kontake mu ntoki. Nikita nawe yasohotse mu cyumba cye, bose bahurira hanze ku modoka muri parikingi. Burira imodoka ya Janti, urugendo rwo kujya ku isoko guhaha. Bageze ku marembo y'isoko, Nikita na Nyampinga bavuyemo, ndetse Janti yagiye muri mishemishe ze zo mu itawuni nyine. Ndetse uwo munsi Nikita yahisemo kumuzengurutsa isoko ryose, amwereka ngo ahacuruzwa ibi kugira ngo abashe kurimenya. Baguze byinshi babipakiza ku kimoto cy'amapine 3, nabo bagaragaye ko tumoto bagarutse mu rugo. Janti nawe yagaragaye ageze ku nzu runaka itari nini cyane, ndetse bamaze kumfungurira porutaye hagaragaye umukozi w'umukobwa wo muri iyo nzu afunguriye Janti. Bite Grace arimo? Yego arimo. Ubwo se nari mu cyumba kira? Janti bamaze kumubwira gutyo yinjiye nk'uwisanga agana mu cyumba cya Grace, wa mukobwa ugira amahane. Yasanze undi yirambitse ku gitanda. Janti ahageze Grace yisava ku gitanda ahita ahagarara. Mu gihe Janti yaragiye kumuhobera, Grace yahise amukwepa. Bigaragare ko uyu Grace adashaka ko Janti amumenyera. Ese Grace ubwo ikibazo ni ikibazo nyabaki uracyandakariye?
niba nagukoshereje ukaba warakaye nukuri mbabarire. Subwo ibwibanze ko ngo nguhahage ngo hobera ubushatse gusobanura iki. Je narinje ngo dushyire ibintu ku murongo urukundo rwacu tukongera rutoye, ariko ntiwiteguye kunyumva. Ubwo ndabifatane ko ndi gushaka guhobera se ukankwepa, ubwo se bisobanuye iki? Janti nakubwiye nta mwanya wo kuba ndi kumwe nawe mfite, niba utanyumva unyumve. Ese ubundi uzuti wanjye utabimenyesheje kubera iki? Ubwo se usanze nahari Janti ngenda cyakurakariye. Ese nashira ibintu ku murongo mu gihe urimo kunca inyuma. Uriya mukozi waje iwanyu ni mwiza nabibonye, yenda cyamwibazaho mu mutwe. Ubundi se kuki mukoresha umukobwa uteye kuriya mwese isaha yari yose yakunyeba? Ubwo ibyo bintu mbifate nseke, mbifate nk'ibintu byorohereye. Mvira mu rugo sinshaka no kukubona ubugiye, kandi jye uzabimenyesheje. Janti va hano. Ese Grace ubwo nabifata ngewe hari ikintu kibasanze ndimo gukorana n'uriya mukobwa? Wasanze se turi muri postere z'urukundo byibuza mwigamyeho cyangwa nyegamyeho? Wasanze ndimo kumwerekera kandi nagusabye imbabazi, nagusabye n'imbabazi. Ese kuki uteye utyo? Urashaka kumbwira se ko udashaka twongera dukomeza gukundana? Biranashoboka ariko ko nakubwira gutyo ntunansa kuri se. Niba se mukunje inyuma nanjye nzabikwereka, nanjye nakubabaza nkuko nanjye wambabaje, nanjye warayambabaje. Ese reka nkubase kuri gushaka gukora ibintu bimeze nk'iby'ubujiji urimo urashaka kwihorera se? Njye se niba iki nagukoreye? Uwakubwiye ko urukundo ruteye gutyo rwo kwihorera ninde wabikubwiye? Nanihorera none se urabishaka gute? Namaze kukubwira ko ntakigukeneye, singushaka. Njye nabivuyemo. Niba abo nta udakundana n'uriya mukobwa, niyo ntaba utabigeragezaga, amaze guhitamo njyewe sinyishaka gukundana nawe. N'umuntu uza kundeba utanambwiye singushaka, njye nabivuyemo. Ntuzanagaruka hano mu rugo rwanjye, na telefone zawe sinzazitaba, nushaka ntuzampamagare. Iyi ni inzu yanjye ndayikodeshereza. Yewe uranangaje wa mukobwa we, ariko niba ariyo myanzuro yawe ntari bito ndagiye ntuzongera kumbona. Ibyo umukobwa biranyobeye na Janti byari bimucanze, yarafunguye ava muri iyo nzu y'uwo mukobwa. Yagezeho yaraparitse inyuma ya portail, agiye kurira imodoka. Umukozi w'uyu mukobwa ngo ni Grace nibwo yahamagaye Janti. Bro boss, hari ikintu nshaka kuvugana nawe gitoya. Igiki nyirane? Boss wanjye ntago gukunda. Ibyo mwavugaga na mabuja mu cyuma nabyumvisha. Ese reka nkubase, buriya wabimenye ko mabuja Grace mu cyumba cyari n'undi mugabo? Ari kumwe n'undi mugabo ko nawe mbonyemo? Ngenda kubwiza ukuri, ejo yatanye n'umugabo kugeza kuri iyi saha aracyari mu cyumba cye. Buriya mabuja n'umunyabwenge yabibonye ko yinjiye ahita amuhisha muri dushe y'icyumba cye. Ayewe Janti siri place yahise akata asubira kugira ngo arebe ko muri cya cyumba harimo umugabo. Yagiye gake yomboka afungura icyumba. Kubw'amahirwe Grace yarazi ko yinjirishetse Janti. Yagiye akinjira atungwe no kubona Grace ari kumwe n'umugabo bagihagaze muri icyo cyumba. Bigaragara ko umugabo yaravuye muri dushe y'icyumba cye. Yarumenga kumiro n'amavunja. Yumva shaka ibyo wonyine ibyo wonye. Grace wari wigizwe sicyore mu kanya kashese yarabuze ari gitira ikimwaro. Ari amagambo yamubwiraga kugira ngo amukuvira vuba. Hari abakobwa babaza ubwenge nyine, bazi kumanipira no gukontorora abashiri babo. Burya yambwiraga nabi nk'umuginga nk'igicucu, nkubwira akana ke gatoya kakosheje wari ufite impamvu zawe. Bagira ngo ngende vuba nagutinza mu byo wari bibereyemo n'umuntu wawe se. Bambwiraga ngo uramutse uri kumwe n'undi mugabo ngo musheri ngo nakumva bimeze bite, naho mwari muri kumwe tayari. Ari abakobwa muteye nabi ukanyumvisha ko ari igihe munyamakosa kandi ari we munyamabi kugira ngo nakubangamira. Grace sinzakubabarira, urakoze ku byo muniboneye n'amaso yanjye. Janti avuye aho ngaho yahise agenda yarakaye, sinzi aho yaraganye, ariko yagaragara nk'umunyamujinya cyane. Amasaha yari icumye rero, ndetse Nyiramengayisha yarakiri kwa mucuti we Leila mu cyaro. Leila, ejo nzajya i Kigali. Umusho ubwo tugiye kuburana, mwifurije urugendo rwiza iyo ngiyo uzajya. Nta n'agafone mfite, ubundi se tuzavugana gute? Nimbona se fone nzahamagara n'umuvandimwe wanjye. Nzabatira abanyakigali bagahita bakeka ko ngiye kubiba, ko numva mu murwa mukuru ngo nta muntu wizera undi. Ese yumbwira vuba. Ubundi iyi matushe ngiye ndashaka kuyireka, nabishyashira ko bayinyibye akangurira touch, ngiye kuyiguha. Nyuma y'igihe uzasanga mfite indi ya touch. Ariko rira uzi kuri inshuti nziza, urakoze, uri inshuti nyitaho cyane. Ndagushimiye no kuri kw'Imana. Amasaha yari icumye rero, mu masaa 2 z'ijoro Nyampinga Shadia yagaragaye yicaye ku kibaraza arimo kugerageza gucana ya telefone, ariko yari yanze kwaka. Bone yari yaraje mu muceri. Mu gihe arimo guhangayika rero humvishe ihoni ry'imodoka. Zamu yirutse ajya gukana kuri telecommande. Yari Janti waruje, ndetse Nyampinga yahise amenya imodoka ya Janti. Yabiha agaciro, yakomeje gushaka gucana fone ye. Itunguranye arebye abona muri parking Janti avuye mu modoka afite igicupa cy'umuvinyo cya byeri arimo kwikubita imitego.
Byatunguye rero Nyampinga Shadia nyine yari yabonye ko Janti ari umusore witonda n'abasore b'i Kigali ashobora kuba yitonda mu kandi kanya mugahura yasinze. Byari bimutongoye. Uzi ko umusore w'umukeri witonda nyine akomeza akitonda, wikirara nawe akakomeza kubikirara. None abonye witonda arimo kwikubita imitego. Undi yagendaga ashaka no kumanuka nga kambe. Burudire yo parking irangirira winjira muri jaride. Yagiye harasitaro yikubita hasi na cya gicupa. Nibwo Nyampinga Shadia yaje yiruka rero ahita amwegura nazamu. Janti kwa mwenzoka nyinshi. Mfite ikibazo ariko sinakikubwira. Nyami, sinakikubwira ntacyo wamfasha. Ese Nyami, nigeze nkubwira ngiye ko ngukunda? Nigeze nguteretara? Nigeze nkubwira ngo turyamane iby'urukundo se? Ese Janti, muravuga ibiki? Ayo magambo katameshe. Navuga se ko banciye inyuma. Namweboneye n'amaso aya. Yabivugaga rutava mu kanwa. Mu cyumba cye. Niyaje duhagararanye akavuga we akavuga karangiza. Aranshinje se jewe harubwo neretana nawe ngo yanyishyuraga azana umugabo mu nzu ye mu cyumba cye. Huriya je nimubabarira muzangaye. Mubabariramo ibiki? Habe namba habe na gato. Kunsangana nawe none byabaye ikibazo. Ibyo namukoreye byose bihinduye zero. Azanye undi ngo yitwaje ngo neretana nawe. Nyampinga rero ayo magambo yakomeje kumwumiza ndetse yakekaga ko wenda Janti ari kuhoragura ibyo bigambo bitewe n'amayoga yerekejemo. Wenda ubwenge muri murakoreshwa n'ubw'inzoka. Janti, aho ngaho uzabisubiramo ejo tugire ngo erekeze ujye kuryama. Nubyuka buri uziza bazagushizemo. Nyampinga rero Shadia niwe wakomejenije na Janti zamusubiye kuri portail ariko ubona bagenda yikubita imitego. Yamugejeje muri salo nibwo mama Ise na Nikita bari bumiwe ndetse bakanzwe no kumuhungu wabagarutse yasinze gutyo. Nyanga. Ese Janti, wowe n'iki cyose? Wowe ko atari umuco wawe kugarukana mu rwasinzi. Nyagasani. Niki, fasha Nyampinga mu mujyane mu cyumba cye. Nzamubaza ejo yabyutse. Barafatakanije bamugeza mu cyumba cye baramuryamisha. Shutu neza amatwi rwanda kubwira iyi nkuru izabiryoshye cyane. Y'abakobwa b'impanga, twin sisters, Nyampinga na Nyirampinga. Nibyo Nyampinga Shadia we yamaze kugera mu murwa. Yatangiye guhura n'iby'umurwa. Ibyo twabibonye ariko kandi Nyirampinga yisha nawe ejo azazamuka azinjira umurwa. Ndetse n'inzu azaza gukoraho arayizi afite urupapuro ruri address. None se ese koko aje gushakisha umuvandimwe we? Wese nagira Kigali azahura n'izihe cangamotora? Mishimishe z'umurwa azahura nazo n'izihe? Azazitwara amatesi? Bazatera imbere se? Ko tubasha gutatura amahuriza tuzi imbere ariko dushobora gutera imbere bizacamo cyangwa bazabibirara? Bazakomeza guhuza se? Iyi ni inkuru ngutumiza ari uburyohe. Ubonye unyusi urabizi yo twakifatiyemo we n'abandi bakora inkuru baremera. Yego nyine none mu kibuga n'abamo ba Cristiano na ba Messi abakinnyi bose bakina kimwe. Nego kuni inkuru mujye mutanga n'amanota. Nibwo dutangiye igice cya mbere nyine. Ngindi Clement inshuti yakadasohoka. Aha ni mu nkuru z'ukuno Mix Clement 24. Niba ngombwa tuzanayimurira muri Clement 24 kugira ngo dufilme twisanzure n'inkuru zisanzure. Ntituzajye dutinda kuko ari ubishyiraho bimwe ntibirebwe. Kwibuka ko kuri icano inkuru zari zaranze kuzamuka. Byose bari kugerageza kugira ngo tudacika intege ariko ibyiza birahari kandi byiza kweri. We gusa jya ukomeza ugumishaho agatoki kuri subscribe ntuzakureho. Wibuka like share na comment kugira ngo bigere kure dukomeze tugire courage. Abakobwa b'impanga twin sisters Nyirampinga na Nyampinga. Reka twikomereze n'igice cya mbere. Haza n'icya kabiri n'icya gatatu itumbagira kweri mu buryohe mu mabara yose. Mwibutse ko inkuru ushobora kuzumvura no mu kandi kazi ugatera imbere kweri nibyo twifurizanyiriza. Turakibaza bazakubitana mu murwa cyangwa bazakubitana umwe yaragafashe undi byaranze undi se azihakana undi cyangwa bose bazazamukira rimwe. Amatsiko nyine inkuru idateye amatsiko n'ubundi bwo ntibiryoshye iba ari ya fake. Kuki isi inkuru nyine y'abakobwa b'impanga tugomba kuyimenya nuko harimo amasomo menshi kandi zadutera amatsiko inaturyohere tugirana ibihe byiza. Iyi nkuru yacu nziza cyane ya Nyirampinga na Nyampinga. Twikomereza igice cya mbere. Nyampinga Shadia rero yagiye mu cyumba cye ariko yakomeje gutekereza kuri ya magambo Janti yasinze avuga. Buryo umusinzi n'ibyo asinze avuga hari igihe biba ari byo. Yakubwiye ngo ndakwanga cyangwa ngo ndagukunda hari igihe ngo biba ari byo. Cyumba cye kibamo dushe yabonye kagomba kwitera amazi yiryamire ategereze ejo. Ibyizazihatse. Mu gitondo rero mu cyumba cy'indi mpanga Nyirampinga yisha nyina yagiye kumukomangira amubwira ko amasaha yagiye yitegura agende ngo umubyizi n'uwakare yerekeze ya Kigali have Nyagatare. Nyagasani. Imyenda yari yamaze kwizinga mu gikapu yarabyutse aroga arambara yasanze nyina na se bamutegereje muri salo. Mwana wanjye rero Nyirampinga yisha Yesu agiye kuguherekeza akugeze kuri gare. Allah azakugena imbere nugera i Kigali uzamenyeshe. Yego mama uzansezerere Shafi ubarakiryamiye musaza wabo nyine.
yasezeye nyina bafata urugendo bagana iyo kuri gare. nyuma yo gukata tike yahobeye se yinjira mu kibisi. Hashize umwanya rero imodoka yari itangiye kwatsa nyine yitsimbura, undi agaragara arimo gupepera se ngo kwaheri tuzongera tubonane ngo urugendo ruhire. Amasaha yaricumye ku ruhande rwa Shadia Nyampinga nayo yagaragara arimo kubyoka. Yagiye dushe ariborosa, yarashashe abanza guhera ku cyumba cye gisukura. Vuye mu cyumba cye nibwo agomba gutangira amasuku y'inzu yose. Ubwo kazi kamuzanye akava kuri nivo ya mbere akajya no muri etage hejuru aho barara benshi b'uwo muryango, akajya no hejuru cyane ahubwo habera ibirori. Yakoze amasuku asohoka no hanze, ukabona arimo aratorosha, ubundi ukabona arimo arahanagura, ndetse yari afite n'inshingano zo kuza gutegura icyayi. Wa undi warayasinze rero Janti nibwo yavuga mu bitotsi, arebye fone ye abona amasaha yagiye, nubwo hanze hari bya bihe by'imvura nyine. Yagiye dushe kugira ngo agabanye n'izo hangover n'umunaniro w'ibitotsi umushiremo. Amaze guhindura imyenda yagaragaye agana muri salo. Muri ako kanya kandi nibwo Nyampinga Shadia yateguraga icyayi cya famiye, undi agenda agana mu gikoni cyo muri salo amusuhuza. Waramutse Shadi, ndabona urimo gutegura icyayi. Nyampinga yagaragaye yikiriza akoresha umutwe akomeza gutegura, ubona ategura na table à manger. Ese ejo nagarutse byari byifashe bite? Nagarutse nasinze. Uwagarutse nyine wasinze ntabyo zise, twakujyanye mu cyumba cyawe turakuryamisha. Ya muramba barejo sinari fresh, ariko ugomba kumenya ko amayoga atari meza ku buzima bwawe. Twebwe idini ryacu riranayabuzanya, ntugakunde kuyakora mu icupa niyo waba ufite ibibazo bimeze biti, kandi jya ugerageza kwiga kwikuramo imijinya yawe aho kugira ngo uvuge ngo inzoga ziragukuramo imijinya. Hari igihe wakora n'amahano. Nyampinga Shadia amaze gutegura no kuvuga ayo magambo rero yagaragaye azamuka kuri esikariye. Ageze ku cyumba cya Nikita aramukomangira kugira ngo abyuke anywe icyayi. Nyuma yaho yagiye ku cyumba cya mama cya principal cy'ababyeyi arabakomangira nabo. Nyuma yaho yagaragaye yinjiye muri cuisine gutegura ibintu agiye kujyana, bimeze nk'aho agiye kujya ku isoko. Akaza amaze kukamenyera kweri, ndetse abikora ko nyina nawe ba Janti yabimubwiye. Ndetse Janti yakomeje kwitegereza cyane Nyampinga Shadia, bigaragara ko ari kumutera imibare. Yabonye n'umukobwa utuje cyane kandi wita ku bintu, uhana agaciro buri kintu icyo ari cyo cyose, unavuga make. Ibyo ni yakomeje kubyitaho, yakomeje kwinywera icyayi. Nyuma y'akanya nyina yamugize iruhande. Ese mwana wa, mbere yo kunsuhuza ejo buriya washomeze uti? Ni ikihe kibazo kuko ejo waje wasinze cyane? Utangiye kwiga imico mibi? Birasi bisanzwe kuri wowe. Naraye nkugaye. Mama, sinzi uko nabikubwira ariko sinari meze neza. Ni ibintu byanjye by'umwihariko tu. Ntibigutere impungenge ntibizakomeza. Cyangwa n'ibyo bindi byawe washwanye n'umukunzi wawe Grace. Ariko nkubona buri munsi muhora mushwana. Gerageza ujye ugabanya imijinya ntimugashwane, mu rukundo ntabwo biba ari byo. Ikindi sinshaka ko ari byo byagutera kunywa amayoga bene karakageni. Urumva mwana wa? Sawa mama. Papa wawe ejo azajya mu rugendo, wowe uzajya umugira ku kazi ukontorora ibintu byose kugeza agarutse. Nagaruka nibwo nawe uzasubira mu kazi kawe. Uranyumva? Yego mami, nareba ndabyumvishe. Bo bakomeje kunywa icyayi, ndetse muri ako kanya Nyampinga Shadia yari ku kamoto agana ku isoko. Nyuma yagaragaye nawe atangiye guhaha ibintu byo guteka n'ibiki. Amasaha yaricumye, impanga yindi nayo mu modoka igana i Kigali mu kibisi, ibitotsi birayiwe. Yaje kwikanga imodoka ihagaze. Ese ko imodoka ihagaze? Aha ngaha tugeze muri gare y'Ikayonza. Hari abavamo bakajya muri toilette cyangwa kwigurira utuntu, n'abandi bagenzi bakinjira n'ababagarukira hano. Ubu tugiye kuzamuka Rwamagana dusatira Kigali. Abandi bagenzi rero batangiye kwinjira mu modoka. Nyuma y'akanya katari kanini yasohotse muri gare y'Ikayonza, ndetse imodoka yagaragaye yageze mu murwa. Iyo yo yaraje mugeza Nyabugogo neza, kuko niho ari guviramo. Akomeje kureba yitegereza, n'amasaha yicuma. Yasohotse mu modoka. Twibuke ko umucuti we Lira yamuhaye agafone, nibwo yagaragayemo kugafata rero. Nyuma yo kuzenguruka areba Nyabugogo. Twibuke ko amenyere gucuruza ibintu by'amandazi, abagomba kwiga no kumenya nyine. Amatsika akabanza agashira. Si nkaho undi bamubwiye ngo nugera ngo Nyabugogo uzihagarareho ngo mu murwa, agasanga yakandagiye ku kandi kaguru ngo barambwiye ngo nihagarareho. We yagombaga kureba rero. Yagaragaye afashe igipapuro cyari cyanditseho za nimero, agaragara zinjiza muri telefone kugira ngo ahamagare. Hariho amayinite. Inshuro ya mbere yarahamagaye ntibayitabye, inshuro ya kabiri ntibamwitaba, inshuro ya gatatu nabwo ntibamufata. Yatangiye kugira igitima gikubita, arumirwa kuki badafata fone. Ndetse n'amasaha yatangiye kugenda bitewe nuko abanje kuzenguruka ngo areba ngo Nyabugogo. Nk'uko byagenze ku muvandimwe we, nawe imvura yatangiye kugwa. Telefone yari itaracamo kugeza mu masaha moya yicaye muri gare. Saa 12:30 yari yabuze uko abigenza. Ni mushya mu murwa. Bitunguranye telefone irahamagara. Aro, urinde? Ryari ijwi nk'iry'umuntu mukuru. Bamubaza ngo urinde? Nitwa Nyirampinga Aisha. Hari umuntu wambwiye ngo nze mu rugo iwawe ngo gukora akazi ko mu rugo. Nahageze nababusi. Wageze mu rugo? Oya ndi Nyabugogo. Ngo wari ukeneye umukozi ariko navuye mu ntara. Nagutegereje. Nakumenye.
none se amasaha ko yagiye wararyama ejo ukaba ari bwuzazi wangera. Oya ariko mama njye nta hantu nzi nta n'ahantu najya mfite keretse ndaye muri gare. Njye nari ko ndi bugere iwawe kare nakubuze mwamfasha nkagira uyu munsi. Uri Nyabugogo harya telefone yawe ntiriho se? Buretse gato umuntu ngiye guhamagara araje gufata iyo araza Nyabugogo agufate. Njye sinde mu rugo uyu munsi uwo muntu araza kugufata uraza kugera iwanjye arakugeza nyine nzagera ejo bundi nagiye kubijyanye n'iby'akazi ubwo uzaba uri mu rugo nzagusanga ejo bundi wowe musobanura aho uhagaze araza kugufata cyangwa arakubwira aho wegera. Mama urakoze cyane. Umama rero yakubye telefone ndetse yategereje nyine uwo muntu ngo ugiye kuza kumufata. Nyuma y'umwanya utari mutoya Nyirampinga Aisha avuganye n'uwo muntu. Uwo muntu yagaragaye ageze Nyabugogo yinjiye muri iyo modoka. Urugendo rwo kujya iwabo rwaratangiye. Uwo musore uje kumufata ari mu kigero nk'iki ariko yaratwaye imodoka. Abasore b'i Kigali nyine batwara imodoka. Aisha rero yagumye mu ntebe z'inyuma, uwo musore yaratwara imbere. Uwo musore telefone yarahamagaye arayitaba. Umujyama bite shameranya nyice gahunda mapu zanjye ndazishe ubu ngubu hari umushyitsi wa Mary njyanye home nimara kugeza mu midugudu ugenda ndahita nza kwibyinira. Ntabwo weekend ngiye yangenda na gutya tuba tugomba kuryoshya tukimara stress. Uyu mukobwa nkimugeze mu rugo ugenda ahita nkamfatira honse umuti pesa kubatema telefone. Ese wa mukobwa we ko wigunze utavuga ngiyeho munago nshaka kwinjira yerega nta muntu uriyo. Nimugeze hano ugafata moto ntabwo uri bwigeze mu rugo. Nyirampinga Aisha rero yaracecetse akomeza kwitegereza uwo mutipe. Bigaragara ko uwo mutipe ari umurara. Nari bindagerayo yaparitse kurande gato. Dore imfunguzo za portail nisi imfunguzo zo kwinjira mu nzu ngisi. Nugereyo hari na televiziyo ushobora gucana televiziyo ukirebera. Nshobora no kutagaruka nkazagaruka ejo mu gitondo. Nyirampinga Aisha rero byari byamucanze yitegereza uwo mutipe. Nyuma y'umwanya rero nibwo yageze imbere araparika. Wa mutipe rutwaye bigaragara ko ashaka motari amurembuza kugira ngo amujyane. Abo mutipe uje kumufata yayoboye motari. Tipe yinjira mu modoka arigendera asiga uwo mukobwa yurira moto. Nyampinga Aisha ari kuri moto yakomeje kwibaza ese uyu mutipe anyizeye ati ku buryo imfunguzo ziwabo ngo ngene ngo ndebe na televiziyo. Nubwa mbere duhuye ntanzi none anyohereje iwabo. Uziko ahuye n'umurara yahita bemeza. Undi yishyuye 800 yari guha motari kuri icyo gipango. Motari yarasomye nimero undi yinjira mu gipango. Naho yari inzu y'akayetaje ariko ubu nifatanye n'indi. Imfunguzo rero bazimuhaye arafungura arinjira. Aho nta muzamu yarijyanaga. Akuramo inkweto arinjira agera muri salo. Bari bataramubwira ngo icyo muri bwinjiramo n'icyo uraryama. Umutipe we ngo yashaka agombaga kwihuta yewe ngo akigira mu kabyiniro. Iby'umushyitso nyine ibyo ntibimureba. Mu kanya rero kashize Aisha nyine agiye kubona abona phone irahamagaye. Wari uhamagaye yari nyina uwo mutipe ngira ngo wagiye mu kabyiniro. Umwe wo munyirabuja nyine ya nimero yahamagaye imbere nimwitabe. Aho muri iyi famille nabo menyere nk'abasasi. Alo muko umuhungu wanjye yaje kugutwarara yakugejeje mu rugo? Yego ubu ngundi mu rugo nahageze. Magwesha aho ngaho se muri telefone mvugane nawe ndimo namuhamagara ntiyitabe. Aisha rero uwo Magwesha bari bamubwiye ntibari bari kumwe. We yamusize kuri moto avuga ngo agiye mu kabyiniro. Nyirampinga rero Aisha yabonye ko agiye kubwira nyirabuja ko uwo Magwesha adahari ariko ntiyamubwiye ko yagiye mu kabyiniro. Oya mami Magwesha naho hari ntabwo turi kumwe hano. Wenda hari ahantu yagiye se uwo mwana yagiye ntabwo mbizi. Buretse gato uwo mama yita Sakupa ahita hamagara umusore ngo ni Nixon ngo ni Magwesha. Yaritabye. Mary bimeze bite? Umuntu wawe namugejejeyo namufashe Nyabugogo. Ese Magwe utucyo umuntu umuzana ukamusiga wenyine mu nzu mu rugo. Imico urayizi atabaye atari umuntu mwiza uriya n'umukozi wo mu rugo. Ni gute umuhensu ukigendera? Simvuze ko ari umujura ariko ibintu wakoze ntago ari byo. Wigaye Nixon wigaye Magwe aho ibyo urimo byose tubireka usubire mu rugo. Wenda kuzi jya kureba inzu. Magwe iyo mico yo mu kabyiniro ka buri munsi narayikubujije. Se Nixon ko mvuga nkarambirwa kuki utanyumva? Kuki utanyumva n'umubyeyi wawe? Ariko Mary navuga ibintu byinshi uba wavuze cyane. Nari inzu si ari ibibwa hirya ntacyo reka nyonge kwireba. Ubu nyiciye vibe. Uyu ngo ni Nixon Magwesha rero yakubye phone agiye kureba Aisha nyine waje gukora iwabo. Yasezeye abajama bari kumwe yurira imodoka ngajya iwabo. Agenda nyuma y'akanya nibwo Nyirampinga Aisha yaricaye muri salo yumva ihoni ry'imodoka. Arasohoka agiye gufungura portail ndetse imuhoni ryari rivuze nabi nk'urivugisha ari umunyamushinya nyine. Magwesha yarakaye. Nibwo Magwesha yavuye mu modoka yinjiramo imbere. Aisha nawe rero utazi ramenye nuko bafunguye portail yaje amukurikiye. Ese ubundi wagikobwa we ubundi wabanza ukambwira izina ryawe? Nitwa Aisha. Aisha ni ibiki? Vuga n'irindi. Aisha Nyirampinga niryo zina ryanjye. None se una mukobwa we kuki urinjajwa cyane? Nakoze iki se? Wowe sinakubujije nkakubaza ngo wagenda ukigeza mu rugo ukikiriza n'urwo rutwe. Washuje ngo ki? Nakubwiye ngo yego.
kuki se wagiye kushashwa hamagara mama ukavuga ngo uri mu rugo wenyine? None se muvandi, ubwo iryo ni ikosa ryanjye njyewe? Barahamagaye abazana ari kumubeshya, yambaje ngo Magweja arahari, ndavuga ngo nta Magweja ntawe uhari. Njye nari ibyo agiye kuvugana nawe, iryo zina sinde ko ntajya unyita Nixon. Iyo umubeshya se ko ngiye mu cyumba cyangwa ngiye kuri butike gatoya, yaguhamagaraga nyine ntuyifate. Mu buzima bwanjye sinkunda umukobwa w'injajwa nkawe. Aisha rero yakomeje kumirwa ahatunguwe n'uyu musore aje gukora iwabo nyine ngo ni Magweja Nixon. Aisha abonye bitangiye kumurenga rero ahitamo guceceka, ntacyo ashuje uyu Magweja. Wowe wagikobwa utumye ntabasha kuryoshya n'abajama banjye n'amaji yanjye. Gahunda nari mfite yo kurara hano, unyiciye vibe. Niwaje no gukora akazi, kora akazi kawe rero. Genda untekere wibeshye ubiteke nabi. Ibiryo bishye ndagutegereje hano. Kuri Aisha rero Nyirampinga byari bimucanze, ataragera no mu rugo neza batangiye kumuha akazi ngo ahita ateka. Aisha rero Magweja yaratangiye kumucanga nyine bitewe nuko ngo buryo ari kumutwara nk'igitogotogo ngo byibuze ibi umuntu yabikorera umuntu yashatse, ariko kubabwira ati ntekera ndashonje, cyangwa umukobwa akabikorera undi nyine ati teka nanjye ejo nzateka. Ubu Nyirampinga rero Aisha uyu Nixon kumusobanukirwa byari bitangiye kumureba bya Magweja. Abonye ko ngo Magweja ari umutipe ngo ugira amahane ngo kandi wiyensa, ngo wenda ari kuba yabishye nyina ntapfe kuvuga ngo Magweja byagenze bityo na bityo. Yabonaga ari umurara ndetse yaratangiye kwicuza icyatumye aza gukora kuri iyi nzu ngo bizaba ibibazo. Aisha rero nta gutinda yafashe igikapu cye, yagomba kubaza Magweja ngo se ngo nzajya ndarahe. Hanyuma igikoni se ni ikihe? Uwo mutipe ngo ni Magweja rero yamweretse ariko by'agasuzuguro. Ahageze abona icyo cyumba kirimo na dushe, aravuga ngo reka mbanze ntoke hanyuma ajye mu gikoni. Muri salo umutipe rero yarimo gukina na telefone ye, abona ko agomba guhaguruka akagera ku cyumba cya Aisha. Nyirampinga yabyumviye kure muri dushe, yumva Nixon aramuhamagaye. Nabanje koga, sorry nabivuyemo, ntuteke, ye kugura takeaway niriri. Amaze kuvuga atyo rero yavuye muri iyo nzu aragenda. Aisha rero byari bimucanze, yicaragura muri dushe. Ubu suye mu kanya ko ashaka bamutekera, ubu ngo akavuze ngo arabiretse ngo agiye kwigurira imbere hose se yabonye ngo ntabirenze ngo akazi ke barakagabanije n'ubundi urugendo rwari rwamunanije. Ariko we Aisha yabonye Magweja nyine amuhombeshe, yarabuze icyarya kuko nawe yari guteka agahita arya. Nawe yaragiye muri muda avuga ngo arahita arya yumvisha inzara. Undi arangije koga yanahinduye n'imyenda, afunguye ishakoshi yakuramo inoti y'igihumbi, afungura umuryango ava aho ngaho mu gipangu ajya gushaka akantu yagura nawe arye. Nawe inzara iramwishe. Arimo asohoka yakubitanye na Magweja ahagarukanye ngo amafiriti mu n'inkoko ikaranze abiguze. Yatunguwe no kubona Aisha nawe asohotse. Ugiye he? Wa musore we, ngiye kugura ibyo kurya mbasha kurya. None se wowe ntabwo uri mushya hano? Ubwo se urazenguruka uzayibona ibyo kurya uri bubisange? Izi karitsiye se urazizi? Nabonye uruguru hari ahantu hameze nk'aho bacuruza amata n'amakeke se, ubwo se ntibafunze? Ngaho genda ubasuhuza ariko. Ndetse muri ako kanya rero Magweja Nixon yari afite ifegi arimo gukurura n'ifegi. Ndetse uwo mwotsi wa Magweja watumye Aisha akorora. Ariko amatipe y'ikirara, wowe akagata ifegi gato gusa ugahita ukorora nk'ubise ipafu imwe gusa, umwotsi umwe gusa. Ese musaza wanjye Magweja, ubwo yibaye ko taba ririwe ku buzima bwawe? Waretse itabi ni akazi kawe uzicuza. Wese urimo uranyigisha wowe. Aisha rero ntacyo ashubije, yafunguye porutaye asohoka hanze. Arimo atera intambwe rero Aisha yatekereje cyane ku micungo ya Magweja. Yararebye aravuga ngo uriya mutipe ni umurara wa cyane n'uburyo yakururaga ifegi. Anabitekereje Aisha abona we na Magweja muri iyo nzu muri icyo gipangu ni babiri gusa. Nyina yambwiye ngo azaza ejo bundi niba aranabonana na nyina wa Magweja. Kandi Aisha mara biwa wa Magweja yatangiye kugira impungenge zitoroshye kuri uyu Magweja. Aravuze ngo iyi mico yafite uyu niturana muri iyi nzu nibyarangira nkoreye n'ibyamfura mbi. Yaragiye gira imbere abona ahandi hantu hari butike yaguze amandasi n'akaji harimo n'udusambusa. Bamaze kumufungira ibyo byose yagarutse mu gipangu ariko afite impungenge nyinshi. Yaravuga ngo uyu mama nyirizu yagarutse n'ejo izi impungenge mfite kuri uyu Magweja zikarangira. Uyu Aisha rero amaze kugera mu rugo yahise yinjira mu cyumba cye, yavuniyemo urufunguzo. Yabonaga ubwenge bw'uriya mutipe bumuhagije butabasha gukorana n'ubw'abandi, atatekerereza abandi. Mbega reka tugaruke kuri iyi mpanga ariyo Shadia. Tuve kwa Aisha huye na Magweja. Yari yicaye kuri cya kibaraza yicaramo arimo gutekereza byinshi ku buzima bwe. Inyuma portaye humvishe ihoni ry'imodoka. Yari Janti. Ndetse Janti yagaragaraga avuye muri gahunda ze, yasanze Nyampinga Shadia yicaye mu kibaraza. Ese Shadia bimeze bite? Ni sawa. Uyu munsi nagize akazi kenshi nananiwe byatari. Nyampinga akomeje guceceka kugira ngo wumve ibyo Janti yarimo kuvuga. Ese ubundi Nyampinga iwanyu mwaravuganye? Nibuka se agafone ke ko yarize kamaze kugwa mu mazi. Oya sindavugana nabo. Nene byo bugiye kufani yawe yaguye mu mazi. Nago phone yanjye ukayikoresha nka communication iragufasha. Oya none se uguma phone yawe wowe wasigarana iki? Ngire ebyiri, ngira touch na button. Akiri ntoya nge nzajya nkoresha iyi ngiyi nini.
ufite simukadi zingahe? 2, ariko iyi riri muri ntoya ndayishyira mu nini. Akiri zagufasha kubera ko nyine mfite cyane amatsiko yo kuvugana n'urukumbuzi n'iwacu, biramfasha. Ariko niba nyishyura ukwezi nzahita ngura telefone kanjye nkusubize telefone yawe. Bakiganira rero Nikita yarasohotse. Bro wanjye wagarutse? Yego. Sister wanjye mvuye muri mishemishe nyine. Wose nanjye meze neza, ndabona uri kumwe na Nyampinga muri guhinduranya ibitekerezo. Namusuhuzaga nyine niwe nsanze hanze. Naribi ariko Grace yampamagaye arambwira ngo mwaratandukanye. Ndamubaza aravuga ngo buri wese yahisemo guca inyuma mugenzi we, ngo yagusanganye ngo na Nyampinga, ngo nawe ngo wasanze we hari umutipe, ngo niwe wabitangiye. Nabitangiye se wamubajije uburyo yasanze tumeranye, ariko urazi ko ndinjije mu rukondo we yahisemo kunca inyuma. Ibyo ni urwitwazo jye sinamuciye inyuma, n'ubucucu bwe nakobyo n'ibimureba. We yashakishaga impamvu zatuma dutandukana, ariko jye narabyakiriye tu. Wowe mureke, buriya hari ukuntu umuntu atuke ngo natararimbuka uruzi, buriya hari igihe azasanga niritangiye kwikundanira n'undi agashaka kumenyera ngo aransaba imbabazi, akamwifuriza ntibizamubeho ngo ashaka ko dusubirana. Ndetse muri aka kanya Nyampinga Shadia byose yarabyumvaga. Cyari ikiganiro cy'umutipe gentil na mushiki we nyine Nikita. Rese reka nkabaza inshuti uneza amatwi kumenyereye iby'inkuru, ubu ushobora kuba watangiye gukeka ko Gentil na Nyampinga uyu nguyu iyi mpanga imwe nyine bazageraho bakaba bashiri. Waba watangiye kubikeka bagakundana, hanyuma se ku ruhande rwa Aisha n'umurara Magwesha bakundana bikemera? Reka dutekereze. Aisha n'uriya muraro utumura imyotsi y'itabi yishaga korora ngo ni Magwesha. Nixon nyine n'iriya mpanga yindi Nyirampinga baraza kuryama mu nzu imwe biravamura, cyangwa ashobora gushya uriya mutipe umenyereye ububyiniro ko nyine nawe ngo amazamara iminsi 2 atarasa. Ko tubonye Aisha se nawe ashobora kuba toroshye, nyine azagaruka nyuma y'iminsi 2-3 hatarashya. Ndagutumiye rero reka igice cya mbere tugisoreza. Inkuru igenda itumbagira, urumva twari mu gice cya mbere tugenda tuyihuza. Igiye kuryoha kweri, izazamo byinshi. Ntuzacikwe n'igice cya kabiri. Ngiye ndi Clement inshuti yakadasoka. Wibuka wareba no dufilme nawe ukunda filime, inkuru ziba zirimo ibintu byinshi, byose nimagirirane. Love you so much, komeza waburumwe wunguke. Twifuzanye byiza gusa, turakundana mu mabara yose. Peace and love. Peace out.